Gahunda rero y'ubutumwa bwa Polisi y'igihugu bugenewe abakoresha umuhanda mu itorero ry'Abadiventisiti umunsi wa karindwi Gerayo Amahoro. Imana ishimwe bakristo bavandimwe. Polisi y'u Rwanda iri mu bukangurambaga ku mutekano mu muhanda. Ni ubukangurambaga buzwi ku izina rya Gerayo Amahoro. Bugamije gukangurira abakoresha umuhanda guhindura imyumvire hagamijwe kwirinda amakosa ayo ari yo yose ateza impanuka. Abadiventisite b'umunsi wa karindwi ni bamwe mu bakoresha umuhanda, kandi twese Imana iradushaka turi bazima kugira ngo tubashe gukora neza ibyo twifuzaho. Niyo mpamvu igihe mugiye mu rusengero gusenga, mukwiriye kuva mu rugo mutekanye, mwanasubirayo mukagerayo amahoro. Kugira ngo bigerweho, dore ibyo dusabwa kubahiriza igihe cyose dukoresha umuhanda. Tugiye kureba ibisabwa abanyamaguru, abenshi muri twe ariyo dukoresha. Aho bishoboka hose, umunyamaguru agomba kugendera mu gice cy'ibumoso bw'umuhanda, aho ibinyabiziga biza bimuturuka imbere abireba. Kabiri, ambukira mu mirongo yabugeneye yagenewe abanyamaguru, zebra crossing, reba iburyo n'ibumoso ubone kwambuka. Gatatu, shishoza urebe ko ikinyabiziga caguhaye inzira, wambuke wihuta ariko utiruka. Irinde kwambuka uvugira kuri telefone cyangwa wambaye ekuteri. Bimwe bikunda gukoreshwa n'urubyiruko rwacu mu muhanda, burya ntabwo aya nta mikino ibamo. Ambuka utari kuri telefone kandi udafite ekuteri mu matwi. Igihe wambukira ahari ibyapa bimurika, shishoza bisaba kwaka uburenganzira, ukanda ahabugenewe, ugategereza ibara ry'icyatsi ko ryaka kandi ko n'ibinyabiziga byahagaze ukabona kwambuka. Ndagira ngo nugera hano ku mashuri y'intwari uri buze kuhasanga iki gikoresho. Nuvuga ngo iyo ugezemo niba mwifuza kwambuka, urabisaba hanyuma ukabihabwa. Mu gihe uri kwambukira ahantu hatari inzira zabugenewe z'abanyamaguru, mbere yo kwambuka hagarara ku nkengero z'umuhanda aho ugiye kwambukira, urebe iburyo, ibumoso, wongere urebe iburyo, kandi utege amatwi ko nta kinyabiziga kikwegereye. Shishoza urebe ko ibinyabiziga byahagaze ngo biguhe inzira ubone kwambuka. Ambuka wihuta ariko utiruka. Niba uri kumwe n'umwana mu muhanda, genda umufashe ukuboko kw'ibumoso. Ndagira ngo iki kirumvikana. Numushira iburyo ubwo imodoka neza ntibizatwara mbere. Niyo mpamvu bagusaba gushira umwana ibumoso, usibye n'imodoka yaguturuka inyuma nawe ugashobora kukwishikuza akaba yageze mu muhanda, ariko ari ibumoso azagera mu muhanda nawe hari ikindi wakoze. Tugiye kugira ibyo dusaba abashoferi, kandi nabo turabafite hano. Umushoferi, irinde kuvugira cyangwa gukoresha telefone utwaye ikinyabiziga. Murabishobora? Abashoferi murabishobora? Irinde gutwara imodoka kandi uri kuvugira kuki? Irinde gutwara ikinyabiziga wanyoye ibisindisha. Ikero kirafata? Nikigufata natwe tuzaguhana. Irinde gutwara ikinyabiziga unaniwe. Abantu dukora amasaha 24 kuri 25 ugatwara imodoka unaniwe, byaba byiza ushatse umushoferi nangwa ukabwira polisi ikagutwara ariko udateje impanuka mu muhanda. Irinde gukubaganya akagabanya muvuduko. Ubwo mu Gifaransa harya mwakwise ngo iki? Mu Cyongereza ni ngo iki? Wirinde kugacokoza rwose. Niba baragashizemo hari impamvu, wigacokoza rero. Ambara umukandara w'imodoka buri gihe.
igihe wice nigiye muduhaye rifuti bashoferi tuje twimbiriza natwa abagenzi uhite wambara umukandara ariko uziguhanirwa kwambara umukandara ubahiriza amategeko y'umuhanda ubahiriza uburenganzira bw'abanyamaguru kirazira gutwara ikinyabiziga utabifitiye uruhushya suzumisha ikinyabiziga cyawe mu gihe cyagenwe ubwo ni controle kirazira gutwara ikinyabiziga kidafite ubwishingizi kirazira gutwara abarenze cyangwa ibirenze ubushobozi bw'ikinyabiziga mbere yo gutwara ikinyabiziga suzuma nibi byangombwa bisabwa byuzuye ari wowe wigeze kuntwara bamuje permis ngo nayibagiye ngo ipantaro ngo nayinambaye ngo ndayisize ibyo ni ibyawe koresha ubushishozi bigendeye ku mpinduka zishobora kuba mu muhanda uwo mupolisi yaratubwiye ngo aciga imodoka bamubwiye ko igihe ari mu muhanda agomba kuzirikana ko ari we muntu ufite ubwenge wenyine abandi bwatakaye ubwo rero nugenda mu muhanda wumve ko ari weho muzima uri koresha ubushishozi irinde gutwara imodoka abana bagenda bayihagazemo cyangwa basoye imitwe hanze ababyeyi mukunze gutwara abana ukihutira gutekereza iby'akazi kawe umwanaga kanyuza umutwe mu idirisha uri nkumenye byabaye rukumva ko nayo ari inshingano yacu irinde gutwara imodoka irinde kugendera mu gisate cy'ibumoso bw'umuhanda kirazira guparika ahatabugenewe irinde gutwara ikinyabiziga urwaye cyangwa ufata imiti ikomeye noneho reka tugere ku bamotari ikiriho ku bamotari wunda kenshi dutega moto hari ubwo twifuza kwihuta abamotari hari icyo dusabwa irinde gutwara moto wanyoye ibisindisha abamotari bacu rero nawe rikosa nari gufata tukamenya nawe tuzaguhana kuko twigisha kutanywa iki irinde kuja kuri moto utambaye kasike ndetse uyambike n'umugenzi reka ngira icyo mvuga kuba gitsina gore ava muri saro bamwambika kasike akagenda afatiyeho ngo bitagira gute hitamo ubuzima bwawe n'umusatsi rero ariko mutari nawe kuko nabonye abamotari bakunda amafaranga iyo mubwiye ngo ni igihumbi ntagusubize 500 umva ko igihumbi nyina gukijije ariko ushobora kugera mu muhanda ikibazo kikavuka cya gihumbi kikabyara rengayo ngayo niyo mpamvu umumotari nawe ufite inshingano yo kubwira umugenzi ko agomba kubahiriza ibi byose nawe ukwiye kwirinda irinde kugenda usesera mu bindi binyabiziga akazakazi k'abamotari nico tubakundira kugenda seseka namwe menya mu misiri imbere barashakira ibihano irinde gukoresha telefone mu gihe utwaye bayikubita mu ngofero mwarabibonye ubahiriza uburenganzira bw'abanyamaguru menya bo simbizi irinde guhindura ibirango bigize ikinyabiziga cawe irinde guparika atabugenewe irinde gutwara moto urwaye cyangwa ufata imiti ikomeye kirazira gutwara abantu barenze umwe kuri moto buri gihe gendera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda abamotari twumva batwibukije ibyo tugomba gukora reka twigerere ku banyonzi rero munyonzi nawe hari ibyo usabwa irinde gufata ku kinyabiziga cyawe irinde gufata ku kinyabiziga cyane cyane amakamyo hari igihe aba yananiwe yagera ku kazamuko ikamye kagira gute nyaboneka wutwaye igare ubyirinde irinde gutwara igare nyuma ya 12 z'umugoroba kuko igare ritagira amatara akumurikira umenye yari inshingano ya polisi kuko umenya kubakuramo neze ko utabitwabishobora 12 igare rigomba kuba riparitse mu rugo kirazira kutubahiriza inzira z'abanyamaguru kirazira gutwara ibintu birenze ubushobozi bw'igare ibi byo nitubimva bifite ba nyirabyo ariko babibutsaga ejo batabahana namwe usanga umuntu yikoreye ku igare n'ibiro biruta iby'inshuro ebyiri kirazira gutwara umuntu urenze umwe buri gihe gendera ku nkombe z'iburyo bw'umuhanda noneho rero bigeze kuri twebwe abagenzi mugenzi gira inama umushoferi umumotari umunyonzi ugutwaye kubahiriza amategeko y'umuhanda kugira ngo mubashe kugera iyo mugiye amahoro igihe moto akwirukangisha
igihe imodoka ari gukora ibyo twabamubujije ufite uburenganzira bwo kugura uti itonde gerayo amahoro ubwo wenda nyuma yaho nabyanga muziko imodoka nyinshi ziba zirimo nimero ya polisi uzohereze message nangu uhamagare kuko nuvuga cyane abagenzi bo bazakwirenza uzavuga bati uri kudukereza katwe dushaka kwihuta aho kwihuta mu nzira wayitindamo nibyo mu gihe wicaye mu modoka ambara umukandara na kasike ambara umukandara na kasike mu gihe uri kuri moto irinde kwirukansa umumotari witewe n'impamvu zawe bwite hari umuntu bigeze kumbwira yari agiye indege igiye kumusiga yari ari mu modoka ageze hari i Remera abonye yambuti yaje ihari abwira umutwaye ati hagarara sha ati mumpamagarire moto bahita bafata ibikapu bashira kuri moto barakomeza ariko agera y'amahoro da ari kwirukanka kuri moto aha rero hari igihe umuntu bawe n'undi gahunda wabona wayishe ugahitamo gufata moto kandi umubwira ngo umumotari agira ate yihute irinde kwirukansa umumotari bitewe n'impamvu zawe bwite tanga amakuru byihuse igihe ugutwaye atubahirije amategeko cyangwa yanze kumva inama agirwa bene data bavandimwe kubahiriza amategeko y'umuhanda dukwiriye kubigira umuco kuko bizaturinda impfu za hato na hato ubumuga bukomoka ku mpanuka zo mu muhanda kwangirika kw'ibikorwa remezo ndetse n'ibindi byose byabangamira umutekano wacu n'abacu bikatubuza gukorera uwiteka n'imiryango yacu uko bikwiriye ndabashimye gerayo amahoro.